data bakundwa badukurikiye muri aya materaniro yacu y'uyu munsi, turabakiye mu kuboko kw'Imana kandi turizera ko Imana ibanye namwe, ibarinze aho muri hose mu kudukurikiranye, ubuntu bw'Imana bukomeze kubana namwe. Uyu munsi rero turaza kwiga ku ijambo rivuga ku kuruhukira ku birenge bya Yesu. Kuruhukira ku birenge bya Yesu, turaza kuba tureba kuri passage dusanga muri Luka ibice 8, umurongo uhereye ku murongo wa 26 ukageza ku 39. Ndaza gusaba madamu ahadusomere hanyuma dukomeze. Luka 8 guhera ku murongo wa 26 ngo nuko bafata hakurya mu gihugu cy'Abagadareni giteganye n'i Galilaya. Yomotse imusozi, umuntu utewe n'abadayimoni wavuye mu mudugudu ahura nawe. Uwo yari amaze iminsi myinshi yambaye ubusa, nta nzu yabagamo, ahubwo yabaga mu mva. Ubwo baravuga uwo muntu ibibazo byari urutonde rw'ibibazo byari bimuruhije. Abonye Yesu arataka amwikubita imbere. Avuga ijwi rirenga. Ati duhuriye he Yesu mwana w'Imana isumba byose? Ndakwinginze ntunyice urupfu n'agashinyaguro. Icyatumye avuga atyo nuko Yesu yari ategetse dayimoni kumuvamo. Dayimoni yajyaga amutera kenshi. Nicyo gituma bamurindaga bamubohesheje iminyururu y'amaboko n'ingoyi. Abamurindaga byasabaga ko uburinzi budahagije, ahubwo bamushyiraho n'iminyururu bakamuhambira, n'ingoyi y'amaguru bakamuhambira ku maboko, bakamushyira ingoyi ku maguru, yararushye kwera. Akabicagagura ndetse akabicagagura kubera imbaraga yari afite z'umudayimoni wamukoreragamo. Dayimoni akamwirukana mu butayu. Dayimoni akamwirukana amuvana mu rugo amujyana mu butayu. Yesu aramubaza ati witwa nde? Aramusubiza ati ndi ingabo, niryo zina ryanjye. Ati ngewe urambona handi umwe, ariko mu by'ukuri muri ngewe harimo ingabo. Kuko abadayimoni bamurimo bari benshi. Ajya kuvuga ngo ni ingabo, nuko abadayimoni bari bamurimo bari benshi, ni ingabo z'abadayimoni bese. Baramwinginga ngo atabategeka kujya ikuzimu. Abo ni abadayimoni batangira kwinginga Yesu ngo atabategeka ngo bajugunye aho bakwiye kujugunya ikuzimu. Kuri uwo musozi hari umugana w'ingurube nyinshi zirisha. Kuri uwo musozi hari umugana, ukuvuga hundreds, amagana y'ingurube zirimo kurisha. Nuko baramwinginga ngo abakundire buzinjira ahantu banza haba ubuturo bwiza, tubabarira bari butwinjiza basi. Arabemerera. Nuko nawe arabemerera. Abadayimoni bava muri uwo muntu, bahita bava muri uwo muntu, binjira muri izo ngurube. Umugana wirukira ku gacuri. Nuko uwo mugana w'ingurube wirukira ahantu hacuritse ku gacuri. Zisuka mu nyanja zihotorwa n'amazi. Ibyazo biba birarangiye. Abungeri bazo babibonye. Abungeri bari bagiriye izo ngurube bazibonye. Barahunga. Babwira abo mu midugudu no mu mihana. Baragenda bajya kubwira mu midugudu no mu mihana yose yari izengurutse aho ibyabaye, uko byabagendekeye, ibyo babonye n'amaso yabo. Barahaguruka bajya kubireba. Nuko barahaguruka bajya kubireba, ubwo nabo muri iyo midugudu. Baza aho Yesu ari. Basanga Yesu. Basanga uwo muntu wavanywemo abadayimoni yicaye ku birenge bya Yesu yambaye. Ariko basanga uwo muntu ku birenge bya Yesu, ijambo ry'Imana riravuze ngo yambaye, kandi mwibuke ruguru ntabwo yari yambaye. Azi ubwenge nk'abandi, kandi n'umutwe watunganye, afite ubwenge nk'abandi. Baratinya. Nuko baherako baratinya. Ababonye uko uwari watewe n'abadayimoni yakijijwe, babonye ukuntu yakijijwe, babibwira abandi. Abantu bose bo mu gihugu cy'Abagadareni, gihereranye naho,
baramusaba ngo abavire mu gihugu, uwo ni Yesu. Baramwirukana bati tuvire mu gihugu, kuko bari batewe n'ubwoba bwinshi. kuko bari bagize ubwoba bw'ibyo babonye. Nuko Yesu yikira mu bwato Nuko asubirayo. Yesu yigira mu bwato bwe asubirayo iyo yavuye. N'uwo muntu wavangwemo abadayimoni, Umuntu wavangwemo amadayimoni aramwinginga kujyana nawe. abonye uwamukijije agiye kugenda, aramwinginga ati waretse tukajyana bano badayimoni ntibansubiremo. Ariko Yesu aramusezerera, aramubwira ati witahire ujye iwawe, taha witahire ujye iwawe, ubatekerereze ibyo Imana igukoreye byose. kugira ngo batekerereze ibyo Imana igukoreye byose. Aragenda yamamaza ibyo Yesu yamukoreye byose. Nuko agezeyo ahera ko yamamaza ibyo Yesu yamukoreye byose, abyogeza mu mudugudu wose. Amen. Thank you so much. Imana iguhe umugisha cyane. Ahangaha turabona umugabo wari urushye. Iyo tuvuga ngo Yesu araruhura, ku birenge bya Yesu turaruhuka. Turabona ahangaha urugero rw'umugabo wari urushye, yagera ku birenge bya Yesu akaharuhukira. Turabona rero kugira ngo ibyo byose bishoboke, dushobore kuruhukira ku birenge bya Yesu, hari intambwe ziterwa uko umwuka w'Imana ari bugenda dufasha, kugira ngo dushobore kuzitera, tunazimenye, kugira ngo natwe ari twebwe bakijijwe duhore turuhukiye ku birenge by'umwami wacu, ariko n'abadukurikiranye batari bakizwa bamenye aho uburuhukiro nyaburuhukiro buri, ko ari ku birenge bya Yesu Kristo. Intambwe ya mbere rero ni ukubanza tukamenya neza ko dufite umwami witwa Yesu Kristo ufite ubushake bwo kugira ngo tumuruhukireho. Ni byiza kugira ngo uruhe, ariko uzite mfite aho nduhukira. Uzite atari ukuruha ngo uvuge ngo ndarushye kandi simfite n'amahirwe yo kuzamenya niba hari naho uzaruhukira. Dufite umwami ufite ubushake bwo kuturuhura, udukunda, watwitangira, wakora ibishoboka byose kugira ngo turuhuke. Niyo mpamvu ku murongo wa 26 nasaba madamu yongera hasome kugira ngo twumve ukuntu afite ubushake bukomeye bwo kugira ngo aduhereze uburuhukiro. Nuko bafata hakurya mu gihugu cy'Abagadareni. Ubwo ni ukuvuga ngo ni Yesu n'abigishwa be giteganye n'i Galilaya. Kugira ngo bafate hakurya nuko bari hakuno. Hari aho bavaga bajya mu bwato kugira ngo bafate hakurya bajya gushakisha uyu muntu urushye. Ni ukuvuga ngo Kristo Yesu ajya atera intambwe akajya gushakisha abarushye. Na n'uyu munsi Yesu Kristo aracyari mu rugendo, aracyashakisha, aracyifuza abantu bamuruhukiraho barushye benshi cyane. Ahangaha rero turabona Yesu Kristo afata urugendo mu mirongo ibanza ku mirongo 22. Murabyibuka ukuntu yaragiye muri ya mazi, ari naho bahuriye na ya shuheri. Yemera afatwa n'ishuheri, ishuheri ikubita ubwato, umuyaga ukubita ubwato, ibintu byose, ibibazo byose birakubita muri ubwo bwato. Ariko Yesu ashaka kugira ngo yambuke ajye hakurya kugira ngo ajye kuruhura umuntu umwe waruhijwe n'umwanzi Satani. Yesu rero afite ubushake, yafite no gufata risks zose zishoboka kugira ngo akunde ajye ahantu yaruhura umuntu. Kandi uku nguku niko yasanzwe. Yava heza akagenda akajya habi kugira ngo agere umuntu aruhura. Umuntu uri ahantu abantu bose batinye. Bibiliya yavuze ngo yabarizwaga mu marimbi, ngo yicebagura n'amabuye, ngo yarambaye ubusa, yari afite imiryango, yari afite inshuti, ariko nta muntu n'umwe tubona ko yamusangaga aho hantu, ngo iyo ngiyo ari mu butayo wenyine. Yararushye, yarakubititse, umwanzi yaramugize nabi, Satani yaramusanze, yaramwishe nabi, yaramubujije ubuzima, yaramuruhije, yararushye kweri. Yararushye mu mutwe, yararushye umubiri, yararushye cyane, yararuhijwe na Satani. Tubona Yesu Kristo yambuka inyanja, aragenda aremera ishuheri imumerera nabi, imiyaga iramukubita, afata iyo risk ariko kugira ngo acungure ubugingo bw'uyu muntu. Dufite umwami umeze uko nguko, na n'ubu ngubu Yesu Kristo ntaho atajya. Nta musozi atazamuka kugira ngo agukureyo niba ari huri, nta kibaya atamanuka kugira ngo agukuremo niba uri kuzimu, nta hantu kure atajya kugira ngo akize acungure ubwoko bw'umuntu. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana riravuga ngo yavuye mu ijuru aheza kubw'urukundo rwinshi yakundaga bari mu isi, araza
yiyambura kamero. Bibiliya ni kuvuga mu Bafilipi ibice 2 uhereye ku murongo wa 6 ngo yari afite nature akamero nk'ak'Imana, ngo ariko abona atari byiza kukagundira. Ubwo bwiza, ubwo buhangange, kugumana n'Imana ari mu ijuru ntacyo abaye, ibyo byose arabisiga. Ijambo ry'Imana rivuga ngo aca bugufi, ngo yambara ngo akamero ngo k'ubugaragu, ngo agera naho yemera ngo gupfa urupfu ngo rw'agashinyaguro, ngo urupfu rubi rukojeje isoni, ngo urupfu rwo kubambwa ku musaraba, kugira ngo twebwe aducungure. Yavuye aheza yishyira habi, yavuye aho hose yishyira kugira ngo twebwe aza abarushye aducungure, atugirire neza, turuhure nitwemera tukajya ku birenge bye. Yagize neza Yesu Kristo, turamushima. Niwe muntu wagusanga si muri situation urimo, abavandimwe baragutereranye, imiryango yarakuretse, kabone nubwo yashaka kugira ikigufasha itanabishobora, kuko ngo bashakaga ngo icyo bageragezaga cyose ngo yaragicagaguraga. Bagerageza iby'amaboko byanze, ngo bagerageza no kumufungisha, ngo bakamuhambiriza iminyururu, ngo n'iminyururu akayica. Ni ukuvuga ngo kuri bo nta gisubizo bari bafite. Ariko dufite umwami witwa Yesu Kristo, icyambere ufite urukundo rwambuka rukadusanga ahabi twaba turi muri situation mbi yariyo yose. Kristo Yesu yagusangayo, sinzi aho uri, ariko ntabwo ari kure h'umwami wacu. Yesu Kristo yahagusanga, Yesu Kristo yahagera, Yesu Kristo yahakugirira neza. Ntabwo ari kure Yesu atagera, nta hantu kure Kristo Yesu atagera ngo adukize. Mwami Mana, turagushima kujya udukura kure, turi jandamye, turi mu byaha, umwanzi yaratugiriye nabi, yaradukoje, yaratwambuye ubusa, yaratugize nabi, tutakiba mu mago, tutakiba hehe, yaratujugunye iyo ngiyo, tuba mu butayu, ariko ukemera ukadusangayo. Papa Mwami, turabigushimira kujya udusangayo ukadukiza. Mwami Yesu, turagushimiye ko ufite ubwo bushake, kandi kuko wahoze ari kuri na n'ubu ngubu bari kuzahora ibihe byose. Papa, ntabwo wabikoze cya gihe gusa, ahubwo nakugezana n'uyu munsi uracyahamagara barushye. Ijambo ry'Imana rikambwira muri Matayo ibice 11 umurongo 28, Yesu na n'ubu aracyavuga ngo yemwe abarushye abaremereye, ni mwebwe ndabaha karibu, nimuze musange kugira ngo ngirene mbaruhure. At the feet of our Lord Jesus Christ we rest. Niho twaruhukira. Hari urushye, menya ko nta wundi buruhukiro, ni muri Kristo Yesu. Ntabwo ari ubundi buruhukiro, ni muri Jesus Christ. Icyamu aya manywa ya none ukakira Kristo Yesu. Niba utari wamwakira, wari urushye, niba utari uzi ko ajya ruhura, ukongera ukamwemerera akaganza, agategeka mu buzima bwawe, akakuganza, akakuruhura, kuko ni uruhura neza. Amen. So ingingo ya kabiri rero, dufite umwami wifuza kuturuhura, dufite umwami ufite ubushake, dufite umwami ushaka kuturuhura at any cost, kugeza naho yaguje ubuzima bwe kugira ngo turuhuke. Ariko twebwe, are we ready? Are we willing? Turi tayari kwakira urwo rukundo Yesu Kristo ajya dusukaho rwinshi. Bibiliya iravuga ngo yadukunze urukundo rwinshi cyane, kandi ngo yarukunze urukundo ngo rutagereranywa, ngo rutazigera runashira. Everlasting love, urukundo rw'iteka ryose. Ariko twebwe ko dukunda ku ruhare rwe, ko yarukoze, ko yemeye akitanga, ko yapfuye, ko yavuye aheza akishyira habi, ko yambutse, ko yagize gute, twebwe turiteguye. Reka turebe ku murongo wa 28, turebe uyu muntu uko byari bimeze. Abonye Yesu arataka. Iyo tubonye Yesu ko we aba yaje, ko ahora ari aho ngaho naho uri hose, icyo mukundira uba ari hose. N'Imana iri ahantu hose, ntabwo ari muri building runaka, ntabwo ari mu nyubako runaka, ari hafi yawe. Ukabakabye wamubona, upfuye gupfukama gusa ugaca bugufi ku birenge bye, aho uri hose, naho udukurikiranye aho uri hose, arahari umwami yakumva, akakugirira neza, akakubohora, akagukiza. Hanyuma rero ikibazo ni ukuvuga ngo we kabishaka ko atwegereye, ataturi kure, twebwe nitumubona niduhura nawe biragenda bite? Hanyuma reka twumve uyu nguyu rero. Abonye Yesu arataka amwikubita imbere. Abonye Yesu arataka amwikubita imbere, ari byo byiza. Guhura na Yesu ukamwikubita imbere ni byiza, ariko reka twumve noneho umwikubita imbere ni ikintu kimwe, ariko umwikubita imbere umubwira ngo iki? Avuga ijwi rirenga. Avuga ijwi rirenga ati duhuriye he Yesu umwana w'Imana isumba byose. Aturashaka wiki, duhuriye hehe Yesu? Uku niko Satani ajya agira bwoko bw'Imana. Akajya mu muntu akamubwira ati Yesu ntaho muhuriye, mureke.
yaragize amahirwe ahuye n'umucunguzi wamukiza ibyamuri bimuruhije byose, ariko atangiye avuga ngo duhuriye hehe? Ni ukuvuga ngo ni Satani urimo kumuvugiramo, urimo kugira ngo uwo muntu adakira agume uko nguko. Hari igihe umuntu aba ari muri situwasiyo Satani yaramushyize mu nguni, yaramwishe nabi, ariko wanajya kumubwira Yesu, wamubwira ibya Yesu, wakamukijije, ahubwo akumva ntaho bahuriye. Ariko intambwe ya mbere ni ukumenya ngo Yesu yateye intambwe, ariko iya kabiri ni ukuvuga ngo hari aho duhuriye. Ntabwo musubiza inyuma, ntabwo ndiperinga, ntabwo nsubiza inyuma, ahubwo ndakira urukundo Yesu Kristo amfitiye. Umugabo kugupfira, akagupfira ku musaraba, agakora ibyo yakoze byose, hanyuma twebwe tukananirwa kwakira urwo rukundo. Bantu badukurikiye, Yesu Kristo yaradupfiriye kandi arashaka kugira ngo twakire urwo rukundo, twakire ubwo buruhukiro. Ariko Satani ajya abeshya umuntu, akaba yaramugiriye nabi, amubwira ati rata wowe nta mpamvu yo kuba mu rugo, kuko dushobora kuvuga ngo njyewe ntabwo nasaze, ntabwo nagize gute, ariko ubusazi burya buri relative. None se uyu mugabo yari yaravuye mu rugo rwe, aba hehe? Aba ngo iyo ngiyo mu butayu, kubera ibi Satani ukuntu yari yamuyobeje. Ariko ni abagabo bangahe barara mu miferege kubera inzoga? Ni abagabo bangahe basiga amago yabo bakajya kurara mu tubari no mu ndayi? Ese abo ngabo ngo nuko tutababonye ku muhanda birukanka, ese nta diguri y'ubusazi ubwirimora? Irimo kandi Satani yamwumvishije ngo va mu nzu yawe nziza, va ku mudamu wawe mwiza, va ku rugo rwawe rwiza, wari ufite igitanda cyiza, ukajya gusesera mu kageto k'indayi. Ubwo ngubwo ubwo Satani yarangiza akavuga ngo ntaho, ubwo ngubwo nabwo ni Satani ubutwaza umuntu igitugu. Uwo nawe ararushye kandi Yesu Kristo nawe yaramupfiriye, arashaka kumuruhura, akajya arari we, akajya ibyo akora byose akabikorera iwe. Ibyo ngibyo Yesu Kristo nibyo yaje kuturuhura. Ariko kandi ugiye kubyemera ni ugiye kuvuga ngo Yesu urukundo wankunze, ibi bintu byose wakoze ku sacrificing ubuzima bwanjye, ndabyemeye ni ngewe wabikoreye, aho kugira ngo asubize inyuma, yanga kwakira, avuga ngo duhuriye hehe? Mu yandi magambo, wandetse aho narinda ahangaha ko ntacyo hantwaye. In fact niko baje kuvuga ngo twari twifitiye buno buturo, none urashaka kudukuramo. Rega Satani iyo ari mu buzima bwacu ntabwo abashaka kuhava. Niyo mpamvu akugerageza gukonvenka umuntu wamubwira ati nyamuneka bino bintu si bibatereka, ngewe si umubiri wanjye. Akagenda akiyuhamo ibitabi, akiyuhamo ibiyoga, akiyishyuramo ibintu bimuhemukira, bimwica, byica umubiri we ku mafaranga ye, byose akabyirohamo, ibintu byose byamugiraho ingaruka mbi, akabikora. Yarangiza akibwira ko ubwo ngubwo Satani aba arimo kumutwaza igitugu, nawe siwe. Akeneye kwemera no kwemburesinga no kwakira Kristo Yesu kugira ngo amuhure, kuko nawe ararushye mu by'ukuri. Hasi yakorera amafaranga akayanywera yose, ubwo ntarushye, ntakeneye kuruhuka kugira ngo amafaranga afashe umuryango, ntakeneye kuruhuka, akaryama iwe, ntakeneye kuruhuka, ntarare mu miferege kubera inzoga. Akeneye kuruhuka, ariko kugira ngo ibyo byose bimugereho, kugira ngo bishoboke, nuko yemera urukundo rwa Yesu Kristo yadupfiriye, yamugera ku birenge, akemera, nta repairinge ngasubizeyo. Hanyuma icyo nkundira Kristo Yesu rero, twagiye ku murongo wa 30. Ni ukuvuga ngo bitangiye kwanga, bavuga ngo turekera ahangaha. Yesu arababaza ati ariko ubundi nimubanze mwivuge. Yesu aramubaza ati witwa nde? Ati mwitwa bande? Aramusubiza ati ingabo niryo zina ryanjye. Ati ingabo niryo zina ryanjye. Kuko abadayimoni bamurimo bari benshi cyane. Ubundi busobanuro bagenda basobanura bavuga ngo umubare w'aya madayimoni yari muri uyu muntu ngo wageraga mu bihumbi 6. Iyo bavuga mu Cyongereza bakoresha ijambo ngo legion ya L. Legion ya L ni ukuvuga ngo ni ingabo zigera ku bihumbi 6 byari muri uyu muntu. Ariko nkunda Yesu umwami wacu. Yesu umwami wacu afite imbaraga ziruta ingabo z'ubwoko bwose. Izi ngabo uyu mugabo yari afite muri we abadayimoni bahwanye n'ingabo ibihumbi 6. Ariko imbere ya Yesu birapfukama bikumvira ijwi ry'umwami wacu Yesu Kristo. Sinzi izina ry'amadayimoni cyangwa izina ry'ingufu zigufasha, ariko icyo nzi buri imbaraga zose zifasha ubuzima bwawe imbere ya Yesu Kristo, y'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Izina rya Yesu risumba yandi mazina yose, kuko yaciye bugufi akemera
agatanga ubugingo bwe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Uwiteka Imana ngo yamuhaye izina risumba ayandi mazina yose yo ku isi, yo mu ijuru, mu isi no munsi y'isi. Niyo mpamvu kuwatura iryo zina buri mavi yose arapfukama, buri kintu cyose kishyira hejuru, kumurwanya ntabwo cyamushobora. So uyu mugabo nubwo yari afite ingabo nyinshi z'abadayimoni zimurimo zigera ku 6,000, ariko izina rimwe gusa ry'umwami wacu Yesu Kristo rirazitsinda. Sinzi ikikuboshye, ariko izina rya Yesu ryakubohora. Izina rya Yesu nuwikubita hasi ugapfukama ku birenge bye ukamusaba imbabazi, ibyo byose byari bikuboshye birakurekura, iyo minyururu yose iragutagurika, ubugende uri umudendezo, ugende uhimbaza umwami wacu Yesu Kristo, kuko ari we wakuremye, ari we waguhaye ubuzima bwawe. So ahangaha rero turimo turabona ababaza ngo ese ubundi winde wiyitande, bisobanura ukuntu bumve ukuntu ari abantu benshi, ariko Yesu ntabwo byamubujije kubirukana ngo basohokemo. Batangiye rero gusohoka, batangira kumugira inama bati tubwire ahantu tujye. Yesu Kristo tubiranjyana ku yindi ngingo, niba ari byiza ni byiza kugira ngo dusobanukirwe ko Yesu ahereza agaciro ubugingo bwacu kurenza ibindi bintu byose. Bigaragazwa n'iki? Bigaragara no ku murongo wa 32 hasome. Aravuga ngo kuri uwo musozi hari umugana w'ingurube nyinshi. Uwo mugana ni hundreds. Ni ukuvuga ngo hari ingurube nyinshi, zari ingurube, zari amatungo yatungaga abantu. Ariko kubera ubugingo bw'umuntu umwe gusa, Yesu yaremeye ati zino magana z'ingurube zijyemwe amadayimoni zishire, ariko ubugingo bw'umuntu bucungurwe. Ngurwo urukundo Yesu agukunda. Yemera umupfukama imbere, emera kuruhure, agukuremo ibyo bintu byose niba bisaba, kuko hari n'izo ngurube ushobora gusanga zarabonetse cyangwa niyo mitungo yarabonetse kubera ari ubutunzi ariko bw'amafuti, burimo satani, burimo amadayimoni, burimo ibintu bibi. Ibyo byose Yesu aremera akavuga ati reka birangire, ingurube zishire, ariko ubugingo bw'umuntu Yesu Kristo yapfiriwe, umuntu umwe bucungurwe. Mwami Imana ndagushima kubw'agaciro waduhaye papa, ukadusumbisha ibintu byose, ukemerana n'uyu muntu kubera ubugingo bwe gusa, ukemera ukamucungura, bikajyana ibimuvuyemo byose bikajya muri izi ngurube ngo magana, batavuze umubare, ushobora kuba ni na 900, ariko mwami izi ngurube zikarimbuka zigashira, ariko ubugingo bw'umuntu bugasigara. Bitwereka ko nta n'ikintu na kimwe. Kandi rega ntibaba barampfiriye, ntabwo baba barapfiriye umuntu kubw'ubugingo bwe ngo unanirwe kwica ingurube kubera umuntu, kuko wowe urusha agaciro byose. Ariko ibyo bitwereka uburyo dukunda, urukundo rurenze. Turagushima papa, ubishimirwe mwami Imana, kandi asenga mu izina rya Yesu Kristo. Ngukurikiye ahangaha akaba aruhijwe n'ibibazo bitandukanye, akaba aruhijwe n'amadayimoni, akaba aruhijwe n'ibyaha, akaba aruhijwe no gutwazwa igitugu na satani, apfukamye aciye bugufi imbere yawe mwami Imana, umugirire neza o God, umubohore ukize ubugingo bwe o God. Turagushimiye mwami Yesu. Hanyuma rero ku murongo ubwo twari tugeze ubwo izo ngurube amadayimoni yazigezemo, ngo aragenda aracurika bigiye mu mazi, ngo bibiri kavuga ngo zirapfa zirashira, biba birarangiye. Hapfuye ingurube, ariko amadayimoni ntabwo yapfuye. Ibyo ni byiza nabyo kugira ngo tubimenye. Hapfuye ingurube, ariko amadayimoni yazishe, iyo ntabwo yapfuye. Ni ukuvuga ngo amadayimoni na n'ubu ngubu aracyahari. Ni byiza kugira ngo tubimenye. Niyo mpamvu zarekramaga zizi igihe cyazo zizarangirira. Judgment yazo iri itano ntabwo iragera, yari itanagera. Ni ukuvuga ngo zizi igihe zizabera, byose zizabera judged, ubwo ni daimoni cyangwa satani. Ariko ibikomokaho, ingaruka zabyo byose nta burenganzira bidufiteho mu izina rya Yesu Kristo. Niyo mpamvu zo zihindura places. Iyo wakiriye Kristo Yesu ziragenda, ariko zikajya ahandi. So biba ari byiza rero kugira ngo ubuzima bwacu twemere ko Yesu Kristo aba ari ubujyamo, aba ari ubuganza, kuko iyo ahageze zishaka aho zijya. So ubwo zijye zishakira inzira zigende zijye, ariko not in a human being, kuko ubugingo bwacu bwaremewe kububwa umwami wacu Yesu Kristo, akaba ari ubuganza, akaba ari ubutegeka. Hanyuma rero reka zigende. Zimaze kugenda, ijambo ry'Imana riravuga ngo ba nyirazo bajya kwamamaza, gutanga amakuru, bati muzi inkuru yabaye, ibintu byacitse. Abatari bahari ngo barirukanka, ubwo n'abashumba bari bagira ingurube, sinzi abaragira ingurube nawe niba babita abashumba, ubwo barirukanka
baragenda nabo bajya kuvuga ibyabaye, bati byacitse hariya, ingurube zirashize, izo twari turagiye zirashize, hari umugabo witwa Yesu araje, ubu mbese tuvuye ku iriba, wa mugani sinzi nako ingurube ntizigira iriba, ubu ngubu tupfuye nabi pe, ntabwo tuzongera kubona ibidutunga, biraturangiranye. Bibiliya iravuga ngo abanyamudugudu bose baza birukanka, ubwo ngira ngo harimo na ba shebuja, baza birukanka ngo baje basanga, babonye ikintu cya mbere cyabatangaje, ngo basanga umugabo bari bazi ko yabaga mu marimbi, ko yabaga yambaye ubusa, ko yari umusazi, Satani yaramutwaje igitugu, ngo basanga yicaye ku birenge bya Yesu. Mwami Imana, uhora uduhereza kuguma ku birenge byawe. Ngo basanga yicaye ku birenge bya Yesu, ngo icya mbere ngo yambaye neza, kandi ubundi yahoraga Satani yaramwambuye. Ikindi cya kabiri ngo afite ibitekerezo bizima, ngo afite ubwenge nk'ubw'abandi bantu bose. Mwami Imana, turagushima, ujye ugira neza Yesu, ujye uruhura, ujye ukiza papa. Ngo ariko kandi nubwo ibyo byiza bari babibonye, ngo ariko bahita babwira Yesu, ngo bibatera ubwoba, baravuga ngo uno mugabo witwa Yesu Kristo agumye ahangaha, ingurube n'izindi zari zisigaye n'ibindi twari dufite twahita tubipfa. Baramubwira ngo fata inzira uva ahangaha, batangira kwirukana Yesu Kristo. Bijya bibaho ugakizwa, ibyari bigutunze, ingurube zari zigutunze, hakabaho crise, kubera ko niba wabagaho mu buryo budakiranukira Imana, utangiye kubaho mu buryo nta burya byose, usigaye uvangura, ukarya ibisobanutse, ukarya ibiri clean, bitanduye. Bijya bibaho, izo ngaruka zikakubaho, abantu bakakuvaho, kubera ko wagize gute, kubera ko wahisemo kugendera ku murongo ukwiye w'ubumana. Ibyo ngibyo ni byiza kugira ngo umuntu bimenye, ariko umenye uti Yesu Kristo ntabwo azigera agira gute, ansiga. Even in that, Bibiliya iravuga ngo Yesu arangije ngo fata ubwato bwe yisubirirayo nk'uko bamubwiye, aragenda. Ngo amaze kugenda, ariyo ngingo ya nyuma nshaka kugira ngo dusorezeho. Abonye agiye, wa mugabo aravuga ngo, wa wundi wakize aravuga ati Yesu warunkijije arongera nsige muri aba bantu, arongera nsiga ahangaha, nzabigenza gute? Nabyo bijya bitubaho gutyo. Umwami wacu akadukiza, akatubohora, tukagendera mu mudendezo, hanyuma tugashaka kugira ngo twigumire muri comfort zones, twigumire muri eglise, twigumirane n'abantu b'Imana gusa. Kandi Yesu yifuza ngo ibyo byiza uko yatubohoye, natwe adukoreshe kugira ngo dufashe abandi bari bameze nkatwe nabo babohoke. Ari byo biri ku murongo. Ariko Yesu aramusezerera. Yesu aramusezerera, ubwo yarashatse kumukurikira. Yesu aramubwira ati oya, sigaraho. Ati witahire ujye iwawe. Ati icyo nashakaga ni ukugira ngo wowe ube a living testimony. Barakuzi warasaze, barakuzi bo mu cemeteries. Ndashaka kugira ngo witahire ujye iwawe, bakubone noneho ko watashye iwawe. Utakirara muri rigore, utakirara mu kabari, utagitaha wandika umunani, utagitaha uzenguruka, utagikubitana, utakirwana n'umugore, udagihemuka. Tahi wanyaho bakuzi, ube living, ube ubuhamya buzima, bakubone ko wahindutse. Icyo nicyo nifuza. Ntabwo nifuza kujyana nawe gusa, ahubwo ndifuza cyama twese tukaba ubuhamya bwiza. Abatuziho ibibi, bakabona ko twahindutse, nabo bagahera ko bagahinduka. Hanyuma ubatekerereze ibyo Imana igukoreye byose. Ati genda nugerayo rero ntuceceka, ahubwo ubatekerereze ibyo Umwami wacu yagukoreye. Hanyuma aragenda yamamaza ibyo Yesu yamukoreye. Yaragenda, ntabwo yabitekereje gusa, ahubwo Bibiliya iravuze ngo arabyamamaza. Nicyo twabereyeho. Umugabo wabaga aho ngaho nta mugambi afite. Iyo dukijijwe, Yesu Kristo aduha umugambi, aduha purpose for life, aduha plan. Umuntu wabyukaga nta plan afite. Afite plan yo kwifata amabuye akayikebaguza, afite plan gusa yo kujya mu marimbi, afite plan yo guca imyenda yambaye, afite plan, nta yindi plan afite usibye yo kwigirira nabi, self destruction. Afite plan. Hari abantu babyuka bafite plan zo kwihemukira, bafite plan zo gusenya izabo, bafite plan zo guhemuka gusa, nta yindi purpose iri itano bafite. Ariko Yesu Kristo iyo yinjiye mu buzima bwawe, aguhereza umugambi uri itano, ugatangira kubingira akamaro, ukigirira neza, utagikora ibikwica, utagikora ibiguhemukira. Ndetse nk'ibyo bikaba bidahagije, ahubwo ukaba n'isoko y'ubuzima bwiza ku bandi. Niyo mpamvu yamubwiye ati sigaraho ujye mu bawe, utangire ubabwire iby'Imana yagukoreye. Ngo ngeze hari ababyamamaza kugira ngo n'abandi bari baboshywe nkawe, abari batwajwe uwo Satani yatwajaga igitugu, nabo babohoke, bakire,
bakizwe bagendere mu nzira nziza. Mwami Imana turagushima kujya usanga ntacyo turi cyo ukaduhindura abafite umugambi, kandi umugambi urenze uw'ubu buzima, ahubwo ufata ubuzima bw'iteka ryose, ukaduha umugambi uhoraho, ukaduha umugambi mwiza wo gufata abantu tukabahindura dukoreshejwe n'imbaraga zawe, tukabajyana aho bashaka, ariho mu bwami bw'Imana. Mwami ndagushima ko wakoresheje uno muntu, natwe wadukoresha, n'undi udukurikiye wamukoresha, ibyari bimutsikamiye byose, ibyo yari arimo byose wamubohora, wamugirira neza, ukaca bugufi ku birenge byawe, ukamukiza, yarangiza nawe ukamukoresha kugira ngo abohore abandi. Tuguhaye icyubahiro Mwami, turagushimye kandi tushimiye buri muntu wese Mwami wadukurikiranye. Reka umugire neza, umubohore kandi umugire ingirakamaro mu muryango we, aho atuye, mu gihugu cye no muri iyi si ya none. Ni mu izina ryawe ryiza Yesu dushimye. Amen, amen, amen. Imana ibahe umugisha. Thank you so much. Naho butaha.